umuntu agu atanga ikintu ari bubone iyo utanze ibyo bitatu ntubone parikingi ntubone icyo yatangiye ni ibintu biteye ishozi ntahari aho duparitse hose ni 25 hano ureba hano mu mugi turi aho duparitse hose ni 25 burakara kamodoka ubonye iyo tukabonye turiruka ni abakora umwuga wo gutwara abantu kuri moto bazwi nk'abamotari bo mu karere ka Ngoma baravuga ko babangamiwe n'amafaranga 300,000 bacibwa n'urwego rwa Ngari ngo babwire ko ari amafaranga ya parikingi ibi bavuga ko bidakuye ngo kuko aho traffic ibasanze hose ibaca amafaranga ibabwira ko ari ayo guparika nabi tubona baducakira akaza wabuhagaze ukabona guhagazeho nk'umugenzi bamubaze tese uragenda ati mukanya gatanya akakubwira ati zana Ngari yawe kibazo cyangwa ari muri Ngoma rwose buri wese bamugera bamubaza 300,000 si tuzi ngo ibyo bitatu biba bimaze bitangirwa iki icyo tuzi ni uko tubazwa 300,000 bya buri kwezi ntahari aho duparitse hose ni 25 hano ureba hano mu mugi turi aho duparitse hose ni 25 burakara kamodoka ubonye iyo tukabonye turiruka ubwo ari ayo mafaranga ni parikingi ugasanga dutanga nayo ubusa pe umuntu agu atanga ikintu ari bubone iyo utanze ibyo bitatu ntubone parikingi ntubone icyo yatangiye ni ibintu biteye ishozi kuko urabona iyo parikingi tuyatanga bakatwubakira iyo parikingi twe ntacyo bitubwiye nta twagumye tuyatanga ariko imvura iragwa tukanyagirwa polisi yadusanga ahangaha bakatwandikira ibyo bitatu mudufashe namwe nk'ubuyobozi ibyo bintu mubidukuriro bijyanye na parikingi nk'ubu ngubu ahangaha muri uyu mujyi kureba uko wareba gutya nta parikingi ihari aho sirani moveza ari guturuka rwego kugeza tuvugana ku murongo wa telefone na mapambano Siriyake Nyiridandi umuyobozi w'akarere ka Ngoma wungirije ushinzwe iterambere n'ubukungu yatubwiye ko gushakira parikingi abamotari bizakorwa mu gihe hazaba hakorwa umuhanda Ngoma Bugesera gusa ngo hagiye kubaho ibiganiro hagati ya Ngari na polisi kugira ngo hagire igikorwa wenda ni uko bitarafata umurongo neza ariko biri muri gahunda yo kuvugurura umujyi na gahunda ya parikingi zirimo cyane cyane kuri uyu muhanda uzava Rombwe ugenda ukomeza ujya mu Bugesera ariko ubwo turaza kuvugana na ababishinzwe yaba muri polisi ndetse na Ngari turebe ukuntu twahuza abo bantu turebe imyanzuro yavamo ifasha buri wese bitewe n'akazi akora mu mvugo z'abamotari bavuga ko iki kibazo bakeneye ko cyahabwa umurongo ngo kuko kutagira aho guparika bibateza ibihombo bya hato na hato bavuga ko ngo bituruka mu gucibwa amande yo guparika nabi Yusuf ubona bagenda BTN mu karere ka Ngoma.